Amahoro y'Imana abane namwe, ndabaramukije banyarwanda bo mu Rwanda rw'ino, namwe bo mu Rwanda rw'iyo mudukurikira mu kiganiro Inshoza y'Umuco. Nongeye kubaramutsa mbifuriza amahoro y'Imana, ngira nti muragahorana Imana. Nimugira amahoro, Imana ibahe imigisha, ibahe n'umugisha, ibahe ibyo kurya ndetse n'abo kubirya. Ikomeze kubagirira neza aho muri hose. Dukomeza kuzirikana ko ubunyarwanda ari isano isumbi y'amaraso, isano muzi iduhuza. Ndi umunyarwanda ni mu Rwanda rw'ino, ndi umunyarwanda ndi mu Rwanda rw'ishyo. Mukomeze kugira amahoro y'Imana. Mbaye ikaze mu kiganiro Inshoza y'Umuco. Ngewe ndi Samu Muvunyi, tugiye kubana nk'uko bisanzwe mu kiganiro cy'uyu munsi, aho tugiye kurebera hamwe imiyoborere cyangwa se politiki yayoboraga abanyarwanda mbere y'umwaduko w'abakoloni. Uko u Rwanda rwayoborwaga, ese imyubakire ya politiki y'u Rwanda yari yubatse gute? Ese ko hari igihe tubona ngo iterambere rya politiki riturutse i Burayi cyangwa se n'ahandi muri Amerika hasa nk'afatwa nk'akomeye ku isi, ubundi abanyarwanda mbere y'umwaduko w'abakoloni byari bimeze gute? Bayoborwaga gute? Politiki yari imeze ite? Cyangwa se imiyoborere y'u Rwanda yari yubakitse gute? Nibyo tugiye kuganiraho mu kiganiro cy'uyu munsi, mu kiganiro Inshoza y'Umuco, nk'uko twabyemeranyije ko tuzajya twungurana ubumenyi bushingiye ku muco ndetse n'amateka yacu. Njyewe rero ndi Samu Muvunyi, nongere nshimire abantu mwamaze gukora subscribe kugira ngo mube mu muryango wacu Inshoza y'Umuco. Ndabashimira cyane. Nawe niba ari ubwa mbere ukurikiye ikiganiro Inshoza y'Umuco, kanda muri iryo jambo ry'umutuku ryanditsemo subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo ibiganiro tuzajya dushyiraho ujye uhita ubibona mu ba mbere. Rero imitegekere ya politiki y'u Rwanda mbere y'ubukoloni, cyane cyane mu kinyejana cya 19, nko ku ngoma ya Kigeli wa kane Rwabugiri ndetse n'abandi bamubanjirije, ariko reka dufatira kuko niwe abakoloni baje basanga ubwo bageraga muri kano karere k'ibiyaga bigari. Basanze u Rwanda ruri ku ngoma ya Kigeli wa kane Rwabugiri, niyo mpamvu ariwe dufatiye kuko niwe abakoloni basanze. Bamusinga na Barudahigwa bagiye bategeka, ariko abakoloni baramaze kwivanga mu butegetsi bw'abanyarwanda. Aha ngaha rero mbere nyine y'icyo gihe, imitegekere ya politiki y'u Rwanda yari ishingiye ku mitekerereze y'icyo gihe, ku ngabo, ku buyobozi n'imitwe y'ingabo ndetse n'andi matsinda abantu bahuriragamo. Imyumvire n'imitekerereze ya politiki y'icyo gihe rero yari ishingiye ku bintu bine: ubwami bushingiye ku Mana, ubuyobozi bukuru bugizwe n'umwami n'umugabekazi, hakaza noneho n'ibitero bigamije kwagura u Rwanda, hakaza n'ishyaka ryo gukunda igihugu. Ibi bintu byose rero byigishwaga buri gihe mu baturage binyuze mu nzego zitandukanye zari zarashyizwe kugira ngo imitegekere ikomeze kuba ihamye kandi ishikamye. Rero izo nzego zose zarahuraga zikuzuzanya kandi zikaba zigamije gushyigikira ubutegetsi, gushyigikira umwami n'abamugaragiye, gushyigikira ubwiru n'ibindi. Aha rero mu nzego twavuga ubwiru, ubuhake, ubusizi ndetse n'ubucurabwenge. Hakaza ibitekerezo by'abami, ibitekerezo byo muri rubanda. Ibi byose byari bifite uruhare muri politiki cyangwa se mu mitegekere cyangwa se mu buyobozi bw'u Rwanda. Reka turebe wenda uko twavuze nk'umwami, umugabekazi ndetse n'ibwami uko byabaga bimeze. Umwami ubwo ni mvuga umugabekazi ni nyina w'umwami mu byumve. Umwamikazi n'umugore we, umugabekazi akaba nyina. Abo babaga ari abantu bakomeye cyane ku ngoma, kuko umwami n'umwamikazi bagombaga igihe cyose gusa n'abategekara n'umugabekazi ari we nyina w'umwami. Hari abantu bajya bibaza ngo kubera iki ari nyina w'umwami? Nuko icyo gihe nyine ise yabaga yaratanze, birumvikana nuko yabaga amusimbuye. Hanyuma umwami rero, umugabekazi n'abandi bagaragiye umwami ubwo ni ibwami, byari umutima w'imiyoborere y'igihugu mu nzego zose zinyuranye, kuko uko zagendaga zirutana murumva umwami n'umugabekazi ndetse n'umwamikazi nibyo bari bakomeye. Nubwo rero ubuhake n'ingabo nabyo byari bifite uruhare runini,
ariko umwami cyangwa se umwami umugabe kazi mbese nibwami niho ingoma yari yubakiwe niho hari nkuko uyu munsi tuvuga ngo mu inteko ishinga amategeko rero icyo gihe byagiye birushaho gukomera uko bagiye bubaka inzego noneho ubwiru bumaze gusa nk'ubukomezwa twabonye ko ubwiru bwari bumeze nk'itegeko nshinga noneho hatekerezwa uburyo bwo gushyira ibyo bitaga ingoma ngabe zikaba zararangaga hashyizwe umurwa mukuru w'igihugu nawo warangwaga wabaga ari nk'umurwa wa politiki kuko byitwaga umurwa mukuru hakurikijwe uko ubutegetsi buhatuye nk'urugero niba tuvuge wenda ngira ngo murabizi mu mateka ko umurwa mukuru w'u Rwanda wari hariya mu Nyanza Butare ni ukuvuga ngo impamvu yitwaga umurwa mukuru ni ukubera niho ubutegetsi bwari buri niho ingoma ngabe zari ziri niho ibirango by'igihugu byose byari biri niho mpamvu yitwaga umurwa mukuru ariko urumva ari umurwa wa politiki kuko tubigeranye n'iki gihe wari umurwa wa politiki kuko icyahagiraga hakuru nuko aho ngaho byabaga bigaragara ko ari hakomeye iyo umwami rero yamaraga kwima yitandukanyaga na rubanda kitandukanya n'imfura zindi zisanzwe akitandukanya n'ibindi byose niyo mpamvu bavuga ngo umwami ntagira ubwoko umwami si umuntu aba umuntu akiri umwene yamara kuba umwami akiyegurira rubanda akajyukwe byavugaga yuko rero umwami atagira ubwoko umwami ameze nk'aho mbese atakiri umuntu n'abavandimwe ntibakwiye gukomeza kumubona nk'umuvandimwe kubera yuko iyo mvugo yo kuvuga ngo umwami si umuntu aba umuntu akiri umwene yamara kuba umwami akegura rubanda akajyukwe nigaragaza ko uyu muntu yamaraga kuba umwami yabaga abaye mwene mana gusa nta byo kongera kumurebera mu yindi miryango kuko yabaga ahagarariye imana mu gihugu ijambo yavugaga bavugaga ko rivuye ku muremyi hanyuma bakaryubaha niyo mpamvu bavugaga yuko umwami ari wenyine uciteka rero ubundi bizwi ko ari iby'Imana ariko kubera ko Imana ikorera mu bantu yakoreraga mu mwami akaba ari we wenyine uciteka mu gihugu mu myumvire y'abanyarwanda ba kera rero bumvaga ko Imana nyine nk'umuremyi cyangwa Imana ari ikintu cyose gishakira abantu ineza ni muri ubwo buryo bavugaga ngo umwami ni nyagasani mbese bakamugereranya n'Imana atari uko bamusimbuje Imana ahubwo ari uko bifuza ko umwami nawe yaba muri urwo ruhande rwo kwifuriza abanyarwanda ayoboye kwifuriza ineza no guhora abashakira ibyiza ari kumwe n'umugabekazi rero uko buhoro buhoro ubwami bwagiye bugira ubukungu bushingiye cyane cyane ku nka n'ibindi bintu by'icyo gihe hakomeje kujya haza abagaragu benshi hakagenerwa n'abantu benshi abakora imirimo y'ubwami abayobozi bo mu byiciro runaka bitewe n'uko urumva abo twakwita nk'abakozi bwami babaga bamaze kuba benshi hanyuma bikaba ngombwa ko abatware babaho ku byiciro runaka ibyo byose rero byagiye bishyirwaho mu buryo bwo kubaka politiki ihamye kugira ngo ikintu runaka kidapfapfana kuko cyabuze ugikurikirana hanyuma rero aho ibwami nko twavuze ko ari uhari ku mutima w'ingoma cyangwa se ku mutima wa politiki y'igihugu habaga abiru n'abatekerereza b'amateka n'abaririmbyi b'insengo ngira ngo insengo urusengo cyari igikoresho kimwe nacyo cyabaga mu birango by'ingoma ariko cyo cyari cy'umuziki cyavuzwaga n'abaririmbyi hakaba n'abakaraza bavuzaga ingoma ibwami hakaba no bitaga abanyamihango b'ibwami urumva abo bose babaga ari abantu bari ibwami habaga hari hahura ibintu bisa nk'aho ari ibirori niko twabyita urumva impamvu abantu bitwa ku murwa mukuru bose bagomba kuba batuye hafi aho ngaho abiru abatekerereza b'ingoma cyangwa se b'amateka abaririmbyi abakaraza abanyamihango b'ingoma abo bose n'ababaga bashinzwe iby'imiterekero nabo babaga bari hafi aho ngaho ibwami kandi hahuriraga ibijyanye n'ubukungu cyane cyane ibirebana n'amakoro amakoro ni amaturo yashyirwaga umwami kugira ngo ibwami hahore umusaruro wo gufasha no gushyigikira abakora imirimo y'ibwami kuko bo batabaga bari bujye guhinga hari ibyo babaga bakora aho ngaho ibwami noneho amakoro ariyo maturo rero urumva habaga rushinzwe iby'amakoro afitanye isano n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi kuko nibyo bintu ni muhigo n'ubucuzi ibyo byose rero byabaga hari amakoro agomba ku
kubijyana abashinzwe ubucuruzi bagomba kujyana iby'amacumu n'imyambi n'ibindi byose bijyanye n'urugamba, abahigi bakajyana impu, abahinzi bakajyana imyaka, aborozi bakajyana inka n'andi matungo n'ibiyakomokaho. Hanyuma rero nk'uko twabivuze, ubwira ubwo ubwira urumva yari icyo bita amabanga y'ingoma. Amabanga y'ingoma uvuga ngo ubwira ubwari ufatanyije ibintu bya politiki n'iyobokamana, kandi urumva bwagize uruhare rukomeye mu buzima bwa politiki y'u Rwanda, bagamije ibyazanira igihugu umugisha bikanakirinda amakuba. Abiru nibo bagiraga uruhare mu kuvuguza umwami n'umugabekazi, kandi bagahererekanya ibirebana n'amateka y'ingoma yose uko bagiye basimburana kugira ngo amateka y'igihugu atazazima. Ababiru bashirwagaho hakurikijwe amategeko abigenga, kandi urwego rw'ubwiru rwagize akamaro kanini mu miyoborere y'igihugu. Abiru bagize uruhare runini mu gushyigikira no guha ingufu urwego rw'ubwami, kuko nibo babaga bazi uko umwami azima, bizagenda bite, yamabanga yo kuvanga yavukanye imbuto, ibyo byose byakorwaga n'abiru. Ubwiru ni rwo rwego rukuru mu nzego zose zishamikiye ku bwami, ni rwo rwego rwari rukuru, wenda tutavanga ni rwo rukuru uyu munsi ntirukiriho. Rwari urwego rw'amabanga ya politiki, rwari rufite inshingano zo kurinda no gukomeza ndetse no guhesha ikuzo ubwami bushingiye ku mana no ku ngoma. Ingoma yagombaga kuba iy'ubwoko bw'abanyiginya. Iryo hame ryavugwaga rero mu bisekuru, hari ngirango nigeze kubabwira icyitwa ubucurabwenge. Ubucurabwenge ni uburyo mu biru n'abatekereza b'ingoma habaga harimo abafite ubuvanganzo buhamye, noneho bagakora ikintu kimeze nk'igisigo kirimo itonde ry'abami n'ibisekuru byabo, kugira ngo uko abantu bazagenda basimburana batazibagirwa uko abami bagiye basimburana. Ibyo rero bigaragara nyine muri icyo gisigo cy'ubucurabwenge, ngira ngo kigarukira kuri Mutara wa gatatu Rudahigwa, kuko Kigeli wa gatanu Ndahindurwa ntago ubwira ubwamwemeye, murabizi ko yimitswe n'Ababiligi. Ababiligi rero ntago bimitse Kigeli wa gatanu Ndahindurwa bakurikije imigenzo y'ubwiru, babikoze nyine nk'abimika umwami nk'uko mu Bubiligi bimikaga abami. Ntago wenda abiru bari bahari bakeya bagishwa inama, ariko ntago byakozwe nk'uko byakorwaga mbere. Hanyuma rero mu bwiru habaga harimo ibintu by'ingenzi, twavuga wenda nka bine. Icya mbere habaga harimo icyo bita irage ry'umwami. Irage ry'umwami nibo baga bafite amabanga, ese umwami ajya gutanga cyangwa amaherezo n'ubuhe butumwa, ni ibihe byifuzo yari afite. Nk'uko umubyeyi wese yagiye gutanga avuga ati bizagende bitya, bizagende bitya, icyo nicyo bitagira irage ry'umwami. Nawe yavugaga wenda ngo ubizansimbura n'uyu ku ngoma yanjye, bizajya inyuma yanjye, bizagende gutya, bizagende gutya, ibyo ntashobye gukora nari ngambiriye nibi, muzabigenze gutya. Ibyo byabaga ari icyo bita irage ry'umwami ku byifuzo bye. Hakaza icyo bita umurage w'ingoma. Umurage w'ingoma nibo babaga babuzi nyina abiru kumenya ngo ingoma izaba hehe, umwami ninde uzasimbura se, umugabe kazazabuhe. Ibyo byose byabaga bizwi n'abiru. Hakaza inzira z'ubwiru. Mperutse kubakorera ikiganiro kuri za nzira z'ubwiru tugereranya n'itegeko nshinga. Hakaza nibyo bita intekerezo z'ubwiru. Intekerezo z'ubwiru ni amateka n'ibisobanuro by'ayo mateka, kuko abiru nibo babikaga amateka y'igihugu bakayabika, kandi kwandika ntibyabagaho, bayabikaga mu mutwe, bagafata mu mutwe. Niyo mpamvu yitwaga abatekereza b'ibwami, bakanabibyubahirwa, bakajya babisimburanyaho, bakabiganira abiru. Nk'uko uyu munsi hari abajyanama babahoraho muri za guverinema, abanyamabanga n'ibindi, bakagenda babiraga abandi noneho kugira ngo amateka atibagirana. Rero ngira ngo aho abakoloni baziye, baje basanga hari abiru bakiriho, bagiye bagerageza kuganira nabo, bamwe bakagenda bandika. Ngira ngo nubwo wenda Alex Kagame yanditse za nzira z'ubwiru kwa 18, ariko iyo usomye n'ibitabo byagiye byandikwa, nk'usomye witwa André Coupé yandika mu gitabo kiri muri rurimi rw'Igifaransa cyitwa La Royauté Sacrée de l'Ancien Rwanda, usanga harimo ibintu bigaragaza ubwiru, ibintu bigaragaza ukuntu amapfizi y'ibwami, birebana n'ubuhinzi, birebana n'ingoma, uko bimikaga umwami, uko barwaniraga ubwami, na rwa rwango twavuze rwabaga hagati y'abana bimenye ingoma, ibyo twise ubwiko. Hakabamo ibirebana bitero bateraga amahanga kugira ngo
bigarurira ibindi bice babyomeke ku Rwanda, kubunda k'umwami ngira ngo umwami wamenyekanye cyane wabunze, kubunda ngira ngo ni uguhunga k'umwami, ntabwo bavuga ko umwami yahunze arabunda hanyuma yagaruka bakavuga ko ari ukubunduka. Ibyo byose ubisanga nyine mu byatangajwe n'abiru. Hanyuma rero abiru bari bafite uruhare rukomeye cyane ku buryo usanga imiyoborere y'igihugu ubwiru rwose cyari ikintu gikomeye. Ngira ngo twabonye inzira zishingiye ku mihango ya cyami n'inzira z'intambara, uburyo byabaga bigaragaza ko ari ibintu byateguwe koko. Imirimo y'ubwiru ubundi ababyeyi basimburanwagaho n'abana babo ku buryo yabaga ari igisekuru cyubakitse kugira ngo amabanga atazasakara mu bantu benshi bikarangira ingoma isandaye, kuko ubundi baravangwa ko ari mu nda y'ingoma kamenywa n'uwayihanze. Ariko burya ntago babaga bavuga ingoma iyi ngiyi y'uruhu bavuza, babaga bavuga yuko abiru bagomba kuba umuryango udahinduka kugira ngo ninsaza mbiraga umwana wanjye mubwire kandi ko ari amabanga y'ingoma, kandi kumena amabanga y'ingoma kizira, kuko uyo wamenaga amabanga y'igihugu warapfaga, igihango wagiranye n'igihugu cyarakwicaga. Ntabwo rero umuhungu w'umwiru yasimburaga se uko yishakiye, oya, ahubwo wasangaga bifite uko byateguwe no kureba uko iyo byaye abana ugira uko ubireba, nawe wabaga ufite amasezerano wagiranye n'igihugu cyawe uvuga ko ibi bintu birimo kugira ibanga, kwita kumenya nyine uburyo urinda amabanga y'igihugu. Rero niba umwana atabashije kurinda ayo mu rugo, umubyeyi ababireba, ntabwo umwana ananiwe kurinda amabanga yo mu rugo azabasha kurinda amabanga y'igihugu. Uwo ntiyabaga akirazwe kuba mubiru b'ingoma kubera yuko yabaga atarabashije nibura no kurinda amabanga yo mu muryango w'iwabo. Ubwiru rero bwagiye bukura kuva bukibaho kugeza mu kinyejana cya 20. Ibintu rero byagiye bihinduka bitewe nyine naho ingoma zigeze, ariko kuva ku bwa Ruganzu Bwimba kugera ku ngoma ya Yuhi wa gatanu Musinga nibwo ubwiru bwagiye noneho bushyirwamo ibintu byubakitse ku buryo byagaragaraga ko noneho ari ubuyobozi buhamye bushikamye, nkuko twavuze ko dushaka kureba ngo imitegekere y'abanyarwanda se politiki y'igihugu yari yubatse gute. Aho ngaho niho noneho bubatse ubwiru, batangira gushyiramo bya bindi by'ubutabazi, abacengeri, bizajya bigenda bite ugiye gutabarira igihugu, ibintu byinshi baragenda barabyubaka ku buryo iyo iyi miryango mikuru n'imiryango migari wenda ibyo tuzabiganiraho bagiraga no bakavuga ngo tumaze kubona wenda dukurikije uko abiru bagiye basimburana, wenda umuryango w'abatsobe, umuryango w'abaki, umuryango w'abanaba ni ushobora kubika amabanga ajyanye n'ibi. Ibyo rero batangira gushyiraho noneho nicyo bitaga mubiru, batangira kujya bashyiraho umukuru w'abiru, noneho umukuru w'abiru nawe akaba none hakurikirana uburyo abiru bitwara muri bwa bwiru bwabo. Ngira ngo uko ingoma zaje zisimburana, uretse ko hari washoboraga kuba umukuru w'abiru ku ngoma zirenze imwe, kuko urumva ko umwami yatangaga siko bahinduranyaga abiru, ariko byagezaho noneho ubwiru buhinduka ikintu gikomeye ku buryo n'umwami yubahaga noneho ubwiru, ku buryo abiru bari bameze nk'aho ribo noneho bamutekerereza bakamugira inama z'ibyo akora n'ibitero mbere yuko ajya gutera. Abiru bamufashaga kujya kuraguriza, kubaza niba igitero azatera kizaba amahoro, nk'uko twabibonye ko byahise bishyirwa mu nzira z'ubwiru, hagashyirwamo umuhango wo kuraguriza igitero bari bujye gutera. Urumva byese ya ngombwa ko umwami nono ntiyabaga yemerewe kugira igitero atera atabanje kunyura mu bwiru, kubera yuko iyo nzira y'ubwiru yabaga iyobowe n'ubwiru. Ngira ngo bigaragazwa muri mu gitabo Alexis Kagame cyitwa Inganji Karinga, ko nawe yaje kwinjizwa mu biru, none hari nabyo byamufashije gucengera akabasha kumenya amateka, kuko murabizi ko amateka menshi dufite nubwo amwe yagiye agenda akosorwa cyangwa se yongerwamo ibindi bintu ku bw'inyungu za politiki ku bantu bamwe na bamwe n'abakoloni barimo, ariko Alexis Kagame ni umwe mu biru babayeho, bagerageza no kwiga mu ishuri ry'abazungu, ariko kuba ayo mahirwe yo kuba mu biru yarayagize, natwe byadusheje umugisha wo kuba twarabashije kumenya bimwe mu byavugirwaga
mubiru gusa kubera ngo igihango gikomeye yarinze apfa hari ibyo atavuze kuko hari by'ingoma zitabemereraga kuvuga ngo namabanga nyine n'ubwiru bw'ingoma hari ibyo batari bemere kuvuga kandi bakemera yuko ubivuze ushobora kugira ikibazo kandi aho gupfa ufitanye ikibazo n'ingoma wagenda rwose ukagenda amahoro ukaruhuka mu mahoro nkuko nyine baruhukiye mu mahoro. Hanyuma rero ubwo bucurabwenge nkuko twabivuze na ya magambo bagendaga bakurikiranya mu buryo bwa gihanga burimo abami n'ibisekuru byabo, ibi rero nabyo byafashaga kugira ngo abantu batazibagirwa abantu bayoboye igihugu ngo bibagirwe naho bavukaga. Ibyo rero ntabwo bishoboka. Ibyo rero bavugaga izina ry'umwami ry'umugabekazi irye bwite ku buryo umenya ngo uyu mwami atarima yitwaga gutya amaze kwima yahabwa izina iri n'iri. Ibyo byose binadufasha kumenya uburyo amazina y'ubwami yahinduranyaga na bahurugero nk'uko iyo habaga havuyeho yitwa Mibambwe hajyaga ho Yuhi bakamenya ngo nihavaho Yuhi harajyaho irihe. Ibyo byose ibyo byatumaga bamenya uko bimeze. Ngira ngo wenda ni nk'uko mumaze iminsi mutwandikira ibyo twabakoreraho abazabishaka bazatwandikire tubamanukurire ubucurabwenge uko bumeze kuko ndumva iyo nyandiko iri mu bucurabwenge nyifite. Hanyuma turebe mu bindi rero byafashaga mu mitegekere ntitwabura kuvugamo ibitekerezo by'ingabo, ibitekerezo by'abami, ibitekerezo by'ingabo nabyo bibitse amateka y'ibitero uko byagenze noneho abakiri bato cyangwa se ababaga bari mu ngabo icyo gihe mu bitaramo iyo havugaga bya bitekerezo niko bahanaga amakuru uko bateye cya gihe uko bagarutse. Ibyo byabaga ibitekerezo by'ingabo noneho ibitekerezo muri rubanda nabyo byakoreshwaga mu bitaramo ari ukubwira batoya uko iyo miryango yagiye ikura cyangwa se uko yagiye ituba bitewe n'indwara n'ibyorezo bigatuma abanyarwanda bamenya uko bitwara mu gusigasira amateka yabo. Yaba ari byiza byatumye umuryango waguka bagakomeza kubikora, yaba ari ikibazo bigize guhura nacyo kigatuma umuryango runaka utuba cyangwa ukazima bigatuma birinda iyo mpamvu yabiteye. Ibyo byose rero bishyirwa mu buryo bwa politiki kubera yuko mu matsinda y'abantu abanyarwanda barataramaga bakahugurana bagakeburana bakigishanya indangagaciro ndetse n'amateka y'igihugu kubera yuko hari iyo miryango mikuru yabaga ihari. Hakaza n'icyo bita imiryango migari, hakaza n'icyo bitaga inzu. Inzu noneho nk'uko tuvuga nk'iyo bavuga bino by'igisekuru wenda cya karindwi bavanga abano kwa runaka abantu bo kwa runaka bakomoka kuri runaka, iyo ni inzu. Hanyuma hakaza n'imiryango mikuru n'imiryango migari, ibyo nabyo wenda n'ikindi kiganiro twazakora. Hanyuma nk'uko nababwiye ko ubuvanganzo nabwo bwari bufite uruhare rukomeye mu buvanganzo nyabami, ntitwabara kuvuga ko ibisigo nabyo bifite uruhare runini cyane mu mitegekere y'u Rwanda. Ibisigo rero yari imvugo yihariye nyine y'amateka y'u Rwanda rwa kera ivuga amateka yarwo y'icyo gihe kandi akamaro kabyo kari gashingiye cyane cyane mu kuba hari harimo amakuru yihariye avuga abami n'ingoma zabo, ibitero bateye, aho bitwaye neza ndetse n'aho bitwaye nabi. Abasizi ntibaburaga kubivuga rero byatumaga byabaga biteye mu buryo budahindagurika ku buryo abasizi bagombaga kubifata mu mutwe kubera ko nyine bari abasizi. Niyo mpamvu bavuga ngo ikibazo si ugusiga, ikibazo nicyo uzasigira abusizi. Niyo mpamvu niyo byabaga ari bitagenda neza abasizi barabivugaga, hanyuma bigatuma ibyo wenda gukeburana bibaho nk'uko uyu munsi turimo dukeburana, kurema imitwe y'ingabo. Ibyo byose wasangaga mu bisigo birimo umwami yari afite izihe ngabo, mujya mwumva bavuga ibyo bita ingeyo, abashakamba, uruyange, ibisumizi. Ibyo byose ni ingabo babaga bararemye kugira ngo buri hantu runaka bagire bakure barinde igihugu, bakirwanirire, bacyagure ndetse n'ibindi. Ngira ngo enda twarimo tureba uburyo ibitero uko byatewe byagiye bigaragara mu bitekerezo by'ingabo, mwagenda mubisoma mubibonye. Hanyuma inzego rero z'ubutegetsi nyuma yuko ibyo byose babigiraga bashyiragaho inzego eshatu noneho z'abatware ahantu runaka. Habaga ari cyo bita umutware w'ubutaka witwaga umunyabutaka, hakaba umutware w'umukenke witwaga umunyamukenke, hakaba n'umutware w'ingabo. Hanyuma rero izi nzego nizo zagendaga ku misozi zikora, hakaba nyine aba batware rero babaga
bafite ubutegetsi nyine bwo kuyobora umusozi runaka, ari gihe rero byabaga ngombwa ko umuntu nyine ashobora kuba yaba yayobora byombi. Hari ingero zizagiye zigaragara z'umuntu waba ushobora kuba yaba umunyabutaka akaba n'umunyamukenke. Umunyabutaka aba agashinzwe ibijyanye n'imirimo y'ubuhinzi n'ibijyanye n'amaturo yabyo, hanyuma umunyamukenke aba agashinzwe ibijyanye n'amatungo, hanyuma uw'ingabo yashinzwe iby'urugamba, kureba abahungu bagomba kujya mu ngabo, uburyo bazatozwa n'ibyo baziga, ibintu nk'ibyo ngibyo byabaga bigize. Rero mu by'ukuri turebye muri rusange twasanga uburyo bwa politiki ya kiriya gihe bwari bwubatse neza muri ubu buryo, bivuga ngo umwami, umugabekazi n'umwamikazi babaga ari wo mutima wa politiki, hagakurikiraho umutware cyangwa se abitaga abatware bakuru, hakaza noneho bya byiciro bitatu twavuze: abatware b'ubutaka, umutware w'ingabo n'umutware w'umukenke. Ariko noneho aba bose mwibuka yuko twavuze ko hari abantu bahoraga hafi y'ibwami batahavaga, aribo twise abiru, abacurabwenge, ibyegera cyangwa se abatekerereza baba hafi y'umwami n'abatware bakuru, bose babaga bari hariya ibwami batahava. Hanyuma iyo habaga havuyeho ibingibi, habaga noneho umutware w'umusozi. Umutware w'umusozi yaburaga agace runaka, hakaba icyo bita umukuru w'abaturanyi. Umukuru w'abaturanyi ni ukuvuga ngo nk'uko uyu munsi tuvuga wenda niba twavuga nk'isibo, hakaza umukuru w'umuryango, noneho hakaza n'umukuru w'urugo, noneho hakaza rubanda rwose. Gira ngo nuko byabaga byubatse mu buryo bw'imiyoborere, u Rwanda rwari rwubatse uburyo bw'imiyoborere myiza, ku buryo ababirigi bahageze nabo bumiwe bakoberwa uko bazabigenza. Ariyo mpamvu bifashishije ibitekerezo byo muri rubanda, bimwe byagendaga bivugwa, bimwe bitari n'ukuri, ariko kuko bitwaga ko ari abahanga bakabyandika mu buryo bwabo, bituma gucamo abanyarwanda ibice biborohera, dore ko bagize n'amahirwe bakuririra ku makimbirane bari basanze mu Rwanda y'intambara yo ku Rucunshu, nk'uko twagiye tubivugaho, bikaborohera kwinjirira neza abanyarwanda. Rero nguko uko imiyoborere y'abanyarwanda yari imeze mbere y'umwaduko w'abakoloni, yari ihamye ishikamye, ariko nyine nk'uko twabivuze iyo isano muziduhuza abantu bamaze kwisandaza, burya ibintu biba byapfuye. Rero burya gukunda igihugu si ugukunda inka n'imisozi bikigize, si ugukunda ubutunzi bw'igihugu, gukunda igihugu ni ugukunda bene cyo, ni ugukunda bene cyo. Dukomeze tubyiteho kuyobora no kuyoborwa. Burya guhindura ibintu mu gihugu ntibisaba kuba ufite umwanya wa politiki runaka, bisaba gutekereza uko igihugu cyubatswe kuva kera ku basokuruza bacu, natwe tugakomeza kubisigasira, twubaka u Rwanda rushingiye ku bunyarwanda, twubaka ubunyarwanda yasano isumba iy'amaraso. Reka rero tujye dukomeza tubiha agaciro, kuko imiyoborere iyo ibaye mibi ibintu byose birazamba. Burya ubuyobozi bubi, tujye tunasaba Imana ikomeze kuduha ubuyobozi bwiza, kugira ngo dukomeze twubake u Rwanda twifuza. Ijambo ry'ubwenge rishobora kutagutuza mu mitwe y'abatunzi, rikagutuza mu mitima ya rubanda. Yewe ndi Samu Muvunyi, ndi umunyarwanda, kandi ubunyarwanda ni isano isumbuye amaraso, nawe udukurikira niko bimeze. Ikiganiro nshoza y'umuco, naho ubutaha.